twabahaye proposal mbere ya assemblée générale ko abanyamahanga bagomba kongerwa muri assemblée générale muvuga ko mugiye kubyigaho amezi abiri arirenze muvuga ko mugiyigaho twamaze kwiyubaka abakinyi dufite nitwabona n'abajya kuri bench babanyarwanda buzura abakinyi 20 ati abakinyi 20 polisi nabifite abakinyi 20 20 batandatu abanyamahanga bagiyemo n'abakinyi banyarwanda bandi muri polisi nago baboneka Nese biraza kugenda ibyo birayireba polisi irahindura yabirukanira kubaza abandi cyangwa irangije irababwira ngo twebwe ntituri tayari gukina iyo match polisi yanga match ariko nyine uma kumenyesha ubuyobozi biwe ndagaruka ariko rero ndasenga kuvuga bistara ntaramena yakoze imeze ariko polisi irakina wibeshyira dore n'umwuko wabeshye mukura ngo irakina kandi itari bukine sawa narayibesheje se nige wavugiraga mukura none se ngeze bwa kutari bukine wayivugiraga ninde tubwire polisi uravuga ko itari bukine cyane polisi yerekanye ibibazo ntabwo yavuze ko itari bukine yerekanye ibibazo ariko nyine kwa Apple Football Club nayitera hejuru wari wihagarariye na zinda ya Eric aravuga ati natwe turi muri icyo cyiciro twaguze abakinnyi tuzi ko irushanwa riri open sibyo ikindi cya kabiri n'amategeko namwe nk'uko polisi bivuga niko twayitegereje irushanwa muri reka ribe kuko turategura n'amarushanwa mpuzamahanga kandi abakinnyi baremewe iri ni test tugiye gukora twese kugira ngo tuzasohokere ntabwo ari irushanwa se ni test nyine aravuga ati iri ni irushanwa cyangwa twakabaye twese tugaragaza intwaro twaguze iyi mikino ko yerekose iyi mikino ko yerekose ifatwa na pre-season leo ni tasi n'ibyawe kandi ari irushanwa ni irushanwa rihese ni irushanwa ritangiza umwaka ubugiye ubwo rero Ferwafa kubabwira ngo nayo niba ari irushanwa ritangiza umwaka w'imikino ahubwo ngo tuziga ku mategeko yanjye yo kongera abanyamahanga nayo nibe open uko nayo ese umugari ko shampiyona izatangira ku wa kane ubu niho ntiyakererewe yowe ntabwo wemera ko yakererewe wowe ntiwemera ko yakererewe kuba yarakererewe rero nyine bigomba kuba igoma ubukene bwa Ferwafa kuba yarakererewe ntibivuga ko iri bufata icyemezo kubera ko hagiye gukina apeni ifata icyemezo izagifata mu gihe cyanyacyo nta gihe cyanyacyo gisigaye igihe cyanyacyo ni iki gisigaye iminsi igera kuri ngahe yamwe habitatu ariko wowe icyo mvuga aje ko wowe utageze ujye kuri Ferwafa ngo uyifashe ntabwo bari bufate icyemezo oya banza ubwire ko utafashe polisi na APR zigiye gukina bazafata icyemezo mu gihe cya nyacyo nye dushime ko bari gutinda tubashime bagiye gutabashima urabashima kuba nta kintu baratangaza eritse ntabwo tubashima kuko ni tuzi igihe bazagifata ushobora no kuba dushobora kuvuga ko batinze bagiteganya mu cyumweru gitaha ahubwo abagiye kugura bakitarasohoka kuki bari gushyira amakosa kuri Ferwafa abagiye kugura icyemezo kitarasohoka baguraga bagura babundagura n'abacyakira bagura itegeko ritarasohoka bataramenya ikizaba ubu se Ferwafa itarihinduye none ok sawa uyu munsi polisi FC yari kugira umunsi nta mukinnyi irasinyisha APR FC kugira umunsi nta mukinnyi yarasinyishije batandatu yamaze kubandisha mu rwego rw'umpuzamahanga wabaye ITC wowe bamaze kubona ITC Leonidas urababuza kugira ngo abakinnyi babo baboneke bazagaragara mu kino mpuzamahanga kubera iki none se ubundi ikipe ntizaguraga abakinnyi barenze batandatu none se oya ariko zabaga zigura bake none zaguze 10 polisi yaguze abakinnyi b'abanyamahanga 14 ninde wayibwiye ngo igure abakinnyi 14 none se niteguraga yari izi ko Ferwafa viza hindura iryo tegeko bari barisabye Ferwafa zimuje bintu rya kwa bintu saba nibivuze kwemera babintu ya kare ubushize n'ubwo bwa mbere basabye ikamu babintu ya kare kwa bikoze kare niko Faustinho asambure zena ari yarangira ryari ameza birashize ubu nibirangira bagumye kuba batandatu eh nibihinda okay niba none mahindutse byo niyo mpamvu polisi ihagarariye ubuyobozi bwayo yamaze kwandika Ferwafa ati twebwe nibitabigenda gutyo ntabwo dukina ngaho banyire kesipere kuko bayiha aperi idakina ndetse ibyo ni ibintu bidasanzwe ngo kuko ari polisi ariko imace yo yiyemera niba ari abagabo bayireke
kabasetse n'ese nabakiri bafite abanyarwanda ariko mu cy'abanyamuryango muri ariko mwezaga umupira wakavuye gusa nakubwiye si mfite abana abanyarwanda n'ifite abahande n'abanyamurango n'ibice mu rugo nibahari babakinije n'ese police ni duhagarariye muri CAF Confederation izakoresha abanyamurango izakoresha abanyamahanga yakuze muri CAF Confederation yabirukaniraga iki yabajyanaga abakinyi bari bamaze bamenyeranye abakinyi bari bamenyeranye bavuye imikino ya gishuti n'ese kibazo kwitekereza ko nyarwanda batandatiritse rihinduka kubera game imwe nakubajije Eritier byanakora kubera n'amakipe abiri kurenza uko byakabaye muri rusange none niko byari no koro Eritier yanze gukinisha abanyamahanga yaza police se sibyishaka nagwaye byategeko itegeko niba rizahinduka buri minsi ngo shape nitangire itegeko rya hahantu kunda nubundi saa munani zigera ugifite inyota cyane kuki sitavuga ngo reka nkomeze ngo mbirandureho utundi tubiri ariko ni ibintu wabivuga ibyo ni ibintu bizwi nibyo nyine by'abakinnyi nuko bizwi rero nibyo by'abatandatu birazwi kuki bashaka kuvumbura ngo twaguze ngo muhindure itegeko kuri Super Coupe berwo hano no njye nyivari kandi igarutse ni icyemezo kirahoraho iyi pressure polisi na APR zashyiraga kuri Ferwafa nizececeke nizikini icyemezo kizafatwa igihe Ferwafa yagennye cyangwa se bigume ku cyangwa se ntinagifate ngiye bagira inama nibakine polisi ni kinese nese rabihimye ndibireke none polisi yatanze umukanda wa mu kipe muri nubiberwa bibireke igikombe gitangwa itegwe igikombe bayitera none se yatanga umukanda ubakandamiza iratanga umukandida ubakandamiza ariko mutangaza kuko ari umukandida wa polisi muri Ferwafa ahindura amategeko kuri Super Coupe ikipe ifite abanyamahanga yasinyishije izaduhagara muri Confederation ariko ndetse ni bande batasinyisha abanyamahanga none banatangaze ko iki cyemezo kitarahinduka umwaka ushize bwo ntibabasinyishije bari bakiri bari bazi umubare wabo bari batazi umubare polisi mu bakinnyi benshi ifite yakuyemo batandatu ikabasana kuri mac gana IGP nk'uko wahamagaye ubuyobozi bwo watwaye muri kandidatire ye sibyo komeza umubwire pressure waguze abakinnyi ushaka kugira ngo utware ibikombe waguze abakinnyi kugira ngo ugere mu rushanwa mpuzamahanga ugere kure kare ni ibyawitegura byawe mudakoresha igitugu cyangwa koresha ubasha bwawe n'igitugu cyawe ngenda bigusaba uye ntabwo none se uragura abakinnyi umuntu ajya gupfukika amategeko none se kubaguze batazi ko ari batandatu reka mbereka wowe mureka twinjire mu mukino naho ibyo byo ntabyo umukino ntabyo umukino abakinnyi bagomba kubose gukina ariko se barakina gute itegeko ari batandatu onyine bavuga ko iryo tegeko riranakomeza amakipe babizi kandi babivuze nyine ko bari hari nibajya bujyanye ku wa mbere babivuge ari kumugaragara n'abakinnyi Ega Ferwafa. Ndoneza subiza sezo y'imikino itangira n'iki? Nitangirwa na Super Coupe. None se cyangwa amategeko atazagera mu kino atazagera mu kino imbere. Eh, burya bashobora kuno. Oya nabyo babikomplice. Ariko ni nabyo bikwereka icyo kiba kiri mu mpira wacu. Se zitangira amategeko atazwi. Ubutse ko bata ubukoko ko kafiri kwiga. Jafi, se zitangira amategeko atazwi. Ariko ibyo birasanzwe muri Afrika hose. Nese ibyo wabishima. Ko kafiri kwiga igitekerezo cyo gukuraho igitego cyo hanze ikaba itarabyemeza kizabyemeza se zitabwo ngo yatanze hari wakumva ibyemeza ariko Super Coupe yabona kirasa oya bari yari aba Super Coupe yiza hagati reka fu ikintu yakoze no kwandika abakinnyi aba barakina Confederation na Champions League umva mu mwanya Super Coupe iza nyuma ya CAF y'amarushanwa ya CAF wagize ngo ziza mbere wagize ngo arahiri na muza wagize ngo arahiri na Berkane zizakina ari uko Champions League na CAF una Confederation Cup ariko uyu munsi ariko amateko ya CAF ari kiriya amateko ya CAF ari kiriya nimwe yagiranye n'aya hangaha eretse ikintu cyari ni kimwe niba mwicaye mugaproposa Ferwafa mukambwira uti ongera abanyamahanga ikavuga ngo tuzabyigaho ukagenda ukirukana abanyarwanda ukagundagura n'ugura abanyamahanga nka miliyoni uje gutegeka Ferwafa ngo kire itegeko
ngo izabyigaho se nimba n'ishatse icyo cyatse akakanye wiyiza no pressure kobera spare coupe wowe iferwa fo ndateganya ishigiza izigira kuri icyo kibazo n'ikiragira itariki murayirukasa mushaka iki mukine cyangwa abaterefo ariye anabigenda muri phase rutu cyangwa kanabireka cyangwa kanabireka n'ese iracyabyigaho nibyo cyabyigaho nyine none se no uyifasha ni wowe ugena igihe izabyigira cyangwa iyo police na pere nibyo bishyira kuri chairman nubyemere ndi match yaba bavamugani wa Jean Paul Nkuru nziza nabakozi banyu bagomba kurebera mu nyungu za makipe nabakareba mu nyungu za police na APR ko ya none sizinda kuzibyemera ubundi Rwanda Premier League ntani wowe yagakwegura n'ibindi yo sport yaguza abanyamahanga bagahe oya reka yo sport yaguza abanyamahanga bagahe yo sport banzi bari ifite abanyamahanga bagahe oya reka kujyana ko zindi APR na police nizitegereze nkuko nizindi zitegereje nabyo gutegereza super ko zisigonga ubusere yo kwita ari gusakuza kiyovu ngo isakuze mukura ngo isakuze Polisi itegeko rya Super Cup se ntiyari irisi ko ari batandatu bagakanye ibonye match igeze ngo mwongere n'ubare none se Super Cup ishaka kwitegekesha ngo ishyire pressure ngo Ferwafa indiri igihe bitarake ahubwo Ferwafa iramutse ibyemeje none nabanyibonye nayo itambo none wayize ngo mwanzuro ntuzafatwa se niho twakwemera kwikoreshwa na Police yabikoreshwa yabikoreshwa kubera ko polisi na APR bikwishyura kuri pressure yo guhindura itegeko n'igihe cyo kuryigaho kitaranagiye uretse ko n'ubundi ari nabyo ntukibaganiriye wowe ushobora kukwemerera ikintu ngegeye kitaragera aho ukaza kumfata ukambwira uti nyaboneka cya kintu wanyemere watabaye ubungubu baganiriye ryari Apeni na polisi ni yaba inama se deni yana bigarukaho. Iyo ni inama itegura umukino ntabwo ari inama yo kuganira ni inama itegura umukino isanzwe. Ahubwo nyoberwa impamvu bazanagamo icyo kintu kandi ariko ubu ngubu waba ufite ikintu n'ubuze bw'umuntu warakimwemereye agikeneye ariko ntabwo utegekeje azakiguhera. Reka mbe nimureka twinjire mu mukino mwabantu ubwo nyine nibyo polisi irakina kandi ari batandatu nibyo iyi game wa mugani wa Petros ni wabango polisi irakina kandi bakiri batandatu ha Petros ni wabango ni game yegemo itewoze tafu gemu ndira muri iyi gemu izaba ku munsi tafu gemu aho kwitwira iyi tafu gemu tafu gemu ubwo mu kibuga rero imyiteguro n'ubundi imyitozo yarakomeje abimeze bite APR yo nguri iteguye cyane yanakaniye n'umutoza rwose turaramukurikira mu kanya gato tumwumve Darkonovic ubwo ekipi ya APR FC bose barahari nk'ibisanzwe uretse nyina abanyamahanga batazakina ubwo abasanzwe abanyamahanga n'ubundi baracyahari muzamu Darkonovic we yarabikemuye yarabibonye yatweretse ko abanyamahanga we n'ubundi ntibashoboye yikinishiriza abanyarwanda we rwose nta pressure afite we niba bashaka be batatu we yakina ko nta bafite bazima nta kibazo cy'abanyamahanga ariteguye cyane pavere inzira umunyezamu warahari cyane abadefansi n'abanyarwanda bose nabo banakina n'ubundi ni cyane nta kigenda Mediane aravuga ati Dawuda namubonye ari mwiza na Rwanga kandi namukinisha akaba mwiza byarabitweretse ko yarabiringanije turuboneka wanjye arahari Ramazani wanjye arahari Jiliberi wanjye arahari Muzungu wanjye arahari Mbahuma arahari ubwo nibande we nta kibazo afite ubwo mu yahite nushaka kugira batanu iti wiri pe tafuye mu se mashami Vincent muvandimwe we ati bizete mashami baragiye aravuga ati muguru umunyamahanga n'umunyamahanga biramugora iyi game biri bugora oya nabo zayishobora ariko nafata abantu batandatu bazi tafuye mu nyine pasi arahari muza arahari cyane yanafata neza hari aho yigeze ajya kareka wenda ahantu hashobora kumugoza Zidane araza muri defense n'ahantu uretse kwitonda hari ntahari kwitonda hari na ndizeye Samuel igihano cye nticyaranye Samuel yagarutse iti wiri beta vugiye kuri left backs kuri left back wenda niwe washobora ku Senjobe arahari oya kuri yego kuri Senjobe arahari Mediane abakinyi urimo uravuga uziko muri mukino wa gicuti yakiraga abanyarwanda babiri ngibyo
ndirimbitureye muri Uganda yakoreshagabanye kwebwe icyo tureba nuko abakinyi bahari nyine nkuko ntuza ako se wabapanze kuri mukubahunga nawo kuri mu gikomeje muri Mediane n'umugari ntutire pasi arahari pasi ntahari na Zidane ntibahari Nsabimana Eric nahubwo nyine nahubwo yakinisha n'abanyarwanda umva polisi ari nayo ikomeye muhajiri ntahari ku mpande wenda kiyongozi kurundi ruhande yabacukuma tsinzi wayishyiramo iri jakataka yagiye ikipe si iyo ngiyo itwe iri beta afugiyemo none si ikipe si yuzuye ubu polisi iratinye aba benshi umugani uzakina nta ni 11 wonyine icya mbere uko nkubariye abanyamahanga mbaze bangahe simbaze hera nyine demwe mu izamu mu Rwanda senjo bumwe umwe mbara irija mbara na kirongozi na cukuma bane babiri b'abanyamahanga kuri bench ni wa bedi se wamushize nyambo kuri bench nuzarajya kuri bench kandi badafite abakinyi buzwi kandi by'amanyarwanda 11 barangiye deja nakubariye 11 b'abanyarwanda babari nyine ndagira nakubariye abanyarwanda barindwi ntafite ibibazo senjo be nafite ikibazo kimvune ntago arakira ntagarakira ubwo nyine bari buko bahatereka umuntu rese umutoza ntazi kwiyera none aha nta yashyira muhozi kuri gatatu ngiye ibyo ntibinde aha komeza urumva hanyuma baniyo saba Eric ntibahari none se kandi batashoboye kandi baravunitse bamwe barashoboye cyangwa ngo baravunitse niyo saba baravunitse polisi ifite abakinnyi batanu bavunitse nyamara polisi ifite ishingiro polisi yatanze abakinnyi 26 abakinnyi bangahe abandi banyarwanda bari hirya yatanze abakinnyi 16 abanyamahanga uyu yari kabikubwiye yatanze abakinnyi 26 sibyo abanyamahanga 14 ifite abakinnyi batanu bavunitse ibyo nabyo Ferwafa bizire Ferwafa nabyo bizire mutanga se ekipe ze zavunikisha cyangwa zita amakarita y'imituku nizijya gukina Ferwafa igihe warihindura itegeko ihindura itegeko ngo abantu bavunitse ngo abantu barwaye nta nubwo juniyoro zirandikwa ngo ushyire mu juniyoro aho ikipe ibigundaguwe za resipo zizajyaga muri confederation bagakina beca ariho bane nawe reka kubisakuza nta nubwo juniyoro zirandikwa lisansi oya wire sakuza ikipe ijya avuga ko ari ukuri none se sibyo buri se kandi juniyoro zarizandikwa abakinnyi 26 polisi yarabatanu abanyamahanga ifite 14 niyo banyarwanda 14 bazima none se urashaka ibyo buzima twe ntitubiye ibyo nagurika ibiri bitegeko ngo ubuzima abaganga ba polisi ubwo nyine nabo ibyo gutegura abakinnyi bazakenera Constantine ku gatanu ibyo bya Constantine ntibitureba ibyo ni ibi turi muri Super Cup Nyarugenge Kigali turi Kigali turi muri Kigali muri Super Cup mutangazaji kandi Confederation ibije bintu yako Ferwafa kuba bashaka kupe bayite pre-season game noneho bashyiramo abantu 1000 n'uwigeragezwa kine ubwo rero polisi niyo ngiyo twebwe turabinogeje hanyuma polisi irakina cyangwa bayiterefone urabyanziye ntibashaka bakinishe bamuhoze kuri gatatu hanyuma aperi uyu mutoza burya agira ukuntu yaranje ikipe niwe umenya ngo iyo byangengekeye gutya igisubizo cyanjye ni iki urumva ni nk'uko nyine ugira we Adarikonovic ntajya agira gutya agatikura nzotanga kuri kangahe nta mutikura kandi asize abandi ba karindwi bashobora kuhakina ariko nyine abafite na benshi bari kuri benshi byibuze nzotanga niwe uri bugire gute niwe uri bumpe ibisubizo bizima nyine ndashaka kwereka ko umutoza ashobora kwiranja bitewe n'ikibazo afite inama izaterana ikemeza niba abanyamahanga bongerwa cyangwa baguma uko bari bari inama izaterana ku wa mbere nimubwa igihe itarabareho nidasi ubwo bivuze iki wowe ntibatambaye ntabwo polisi ibyemera na perega niba byanjye ku wa mbere nibwo inama izaterana inama izaba ku wa mbere polisi iraguka ku wa mbere yerekeza hariya nabyo bibiri ibyo byo guhaguruka ibyo birayireba ifite tesite yahuye na aperi ikomeye bombi bakomeye batandatu nabyo batandatu ariko batandatu urashaka guhisha amaco urashaka guhisha inkoni itahe inama izaterana inkoni imvube urashaka kuza kujya mu kibuga ubwo rero ni uko nguko bimeze wowe ku wa mbere dutegereze ibyo ku wa mbere bazabyigari bya shampiyona Darikonovic ati ngo iki bya Darikonovic bamuretse urumva ese ndamureka kandi yavuze aravuga nyine nawe ze turamureka weze ushaka kunsibutsa nanjye mbuze kuvuga ngaho tubwire nyine igishya ushaka kuzana gishya se kiki polisi FC na aperi Ferwafa nk'uko polisi yabandikiye na aperi yabandikiye musuzume icyo kibazo sibyo baragisuzuma itegeko rizwi se n'izi tegeko ntabwo ryirengagizwa ese ni uko nguko amategeko n'amabwiriza ntabwo byubahirije ejo ntabwo uriho kuri kandagira hano
ushuka mukura kandi ryakurikijwe nyine kugumbira ngo nese kugisha ko hamwe rikurikizwa handi rikirengagiza handi ko barabisabye handi se bari barabisabye ko rihinduka mukura ntiyasabye gukina ko rihinduka ababitirije kurisaba nibo babiteshye cyose ahindura itegeko ni batandatu ku munsi wejo bazakina ahubwo amategeko asubira kuba urafinduka biterwa nuko competition yabyanditse ni batandatu none se cyo guhindura amategeko competition barabibwiwe batandatu championa kwa kane itangire iyo nama ya competition yabo yemejwe n'anuko bayisinye yes iyo ya competition yabaye kwa kangahe erege ejo nitegu yabaye ejo nitegura umukino nyine nyine bayanze nyine hari umukino ibyo bayanze muri amategeko nyine hari ibyo banze nyine batasinye menya ko ejo ari batandatu nibyanga se gusa ngabyahindutse kandi kwa kabiri ariko bizahinduka ubwo wenda biraba byahinduwe ni na cyagitugu wavugaga gitubuze nge ndiyo ugishiraho ni wakivugaga se kina kandi basanga kangura gukoresha igitugu ubwo rero ni ku munsi wejo nyine umukino uzaba twemva umutoza sinzi niba hari ibindi oya nabarenze reke urumva ko banza ushira umutoza ya police ikindi ni iki hevugiye ku twemva umutoza Derkonovic equipe ya PL FC byinshi cyane atangaza ubundi bwo tugaruke mu kanya Chibabi jisumuga. Awur. Agobi. Nozenes. Ubujihore. Waruje kufuga mguchi. Mnubo ni chafuga jini mja kukuzenu kuzatinda mchini. Unesa mchini. Nwene na shaki ndi interview. Ida iku mishokuri ya uromva. Dako anavichi ya vugaga kumuchini bitegura. Avuga kuba chinye muri rusange. Aravuga ti yaba chinye mfite. Uromva. Mbakinisha bitewe n'igihe bazi Rondas. Urumva? N'igihe bamaze gukora imyitozo n'ikipe. Ati mwega muri byaza byinshi ariko harimo bakinyi baje hano batinze ku buryo batatanye n'abandi imyitozo. Genye nisha bakinyi bafite imyitozo ihagije. Ati urugero Lamine Ba nemera ko imyitozo iri hejuru y'abandi bose atakina iminota 45 ye ya mbere. Ati Dawuda amaze kugera ku rwego rw'abandi rushobora gukina iminota 70. Urumva? Ati Lamine akina iki cyaka iminota 45. Atabanyanije n'abandi rero mu mbaza ntago baragera hano n'ibyumweru bibiri barakora iby'imyitozo bizima nta nubwo bari ku rwego rwiza rwo kuba banjya mu kibuga babanjemo ati ubwo rero bazagenda babona imyo 10 ingahe urumva ati rero ngende bakinyi bameze neza ntago ndeba amazina yabajejo nta n'umuntu iyo bazana Cristiano akaza uwo munsi gese namushyira mu kibuga ariko nibyo ariko ejo warantuburiye sibyo Nwe nibyo rese washyira mu kibuga umukinnyi utameze neza. Yo sibyo. Ejo warantuye. Shyira mu kinyi umukinnyi n'umuhanga urujya mu kibuga. Uyu mukinnyi muhanga arigaragaza. Nkuto burase gute? Wahamagaye sa barundi warababashije. Umutoza Darkonovic, manager we yibereye muri Turkiya. None se umunya Turkiya afatanye n'abanyabarundi. Umurundi uri ya mitima ntawa buriye no. Yihorere. Yihorere byo. Zamuhamagare. Nda ubwo gihore byo. Yihorere. Uramunya turkiya. Ni umuturkiya. Urumva afatanye na Burundi. Ako se bihakana urabihakana kandi giye bikubwira. Uwabonanye nawe nuriya mutoza. Mitima ntawa buriye nawe. Mitima Constante. Yihorere byo. Mitima Constante. Azanye na wa munya turkiya wabwira ngo ni uje kwa direct technique. Gari mu kwezi kwa kane. Cyagihe. Barazanye. Amiri. Barazanye Amiri. Ntawa uhuriye nawe. Yarazanye nawe. Uwabonanye. Ndabikubwira ngo barazanye bicara kuri hotel itwa Serena. Utatubana na ivuga ngana na yene dage. Uwabonanye nuriya mu manager. Ibyo bireke. N'ubujya ngo babigwishe. Mitima riryo iyo ngiyo. Yo yo yo. Byihore yaraje Kigali. None mbikubwira. Ahubwo byihorere byihorere. Amiri sinye wamukubwiye. Waravuze ngo yaje kwa direct technique. Ngo umuntu waruje waraje ngo direct technique ngo rwana n'umuntu ndagira ni manager uje kugana ibintu bya ni umumaneja waruje kuganira n'uwo mutoza nyine ryo nkubwira ariko naho mitima arimo cyane arimo cyane none umutoza manager we yiberi muri Turkiya ni umumaneja mukuru ni manager mukuru uwo muje na ape mitima yarazanye na mitima none se mitima baje gukanye kandi amiri nyine yaraganiriye bazanye na mitima yewe mitima ntaho ntawaburiye n'uyu mutoza wowe nyine byakana ariko wabihakana nyine wabyemeza utese kandi nkubwira mu mutima natoza ikipe byo ngibyo nyine uyakurure nyine yakuru kwawe kandi uramiri sirabikubwira nageze ikipe mu matsinda none se kubesha nakubeshe gute kandi nkubwira ngo nakubeshe kandi amiri uramiri nabikubwiye si wowe wazanye ngo aje kwa direct technique ngo akanira uriya mitima none sine nkubwira ngo abo bantu baje muri stade ifoto nyishake cyakoze aho umuntu waganiriye nawe Inshuti yande urumva na mitima kandi mitima yamuje nande umuntu wakiriye uwo muntu aha uwo mu manager aha ayoherejwe nande na mitima
Wakoze wabiretse. Ibyo bakubeshya ngo ngwiki. Ariko bambeshya. Ariko se bakubeshya. Wowe ndabikubwira ngo. Ariko urashaka kuza kandi urashaka kuzasenyesha ibintu byanyu. Bavuga amabanga y'ibintu byabyo. Nkubu. Urashaka kuzamena amabanga? Ndakubaza. Ntabwo ushaka kumena amabanga. Uzayamena ko yamena uzayamena. Ntabwo ushaka kumena amabanga y'ibintu byawe. Ariko se yashye. Yakoze wabiretse. Ibintu byanyu. Uyi nyine uya naga ibyawe. Yaweze kandi mvuga amabanga y'ibyo byose byaba mitima n'ibindi. Niko yavuze ngo y'ibintu. Ahu uziko byazanye n'umwiryane mu ikipe wowe. Ahubwo ni ibyo ngibyo kuri match ya PFC na Police. Oya ku mwiryane urimo muri iyo kipe yawe. Yangeza ngiye wayibyaye. Kugiye tuvukana. Ngibyo rero ubwo. Ubwo twigire muri Kiyovu Sport. Kiyovu, Kiyovu. Twigire mu rucacu. Uziko binakomereye ape wa muntu. Ikipe ya Police Football Club rero. Urabizi ko izasifurirwa n'abanyamaroke. Nta kibazo. Nese abanyamaroke hari icyo batwaye Leonida? Bari icyo batwaye. Ehe. Oya ne ya kipe ya wejo uravuga uti filimbi bazayikokereza ubumije ico uyikokereza uvuga abanyakolombia batsinze ibitego ndakubwira ibyo yakinye Union Blanco kipe tsinze ibitego bitatu nene ndabikubwira nyine ivyo byawe ni bitanu ni wase giteri nyine tujye muri deyo Police Football Club rero tuyisorezemo yakinye umukino wa gishuti yakinye umukino wa Super Cup kuwa mbere ihita ihaguruka I Kigali iyi Police ubuje twarabwiye ngo quarter bus Nda siga subire mo shadiswe. Aya je. Sisi yakwataga basi si byo. Muri Algeria zafata bisi. Police Football Club ije kujya muri Algeria bugenzi. Urabyemera cyangwa ubyemera? Bugenzi bwo no kuvuga. Nubundi zagenda bugenze nyine. Police yateze indege mu byiciro. Iro ugice kimwe kizagenda n'ikiri cyakabiri kigende nyuma. Ariko bibaho. Bibari kona gundi chipe chipe mpoli chipe chipe jende la rimge nubuko yo nesuru mbiyo mbiyo ariko nishime ariko nyine na wibada polisi kuye kubukisha machiti chibi chibi cyagora nyabyo naga oya ntabwo bishoboka bibaho ariko nagari bya kwicipe impamvu twicipe bagenera ari impamvu twicipe banza tubwire impamvu nyine ndabikubwiye yabuze byagenze bite polisi abantu babukinsha amatike y'indege ntibaze uburyo baterete amatike y'indege hakiri kare bavuze twege mu dushati imyanya y'abantu 50 wenda 40 cyangwa 50 se nimba gusohoka atari ibintu byayo cyo bintu kwitabimenyereye ko ari bwiri kwirwa bwa mbere n'ubwisokera baretse kuruhanya kare bwiri cyangwa mbere iheruka gusohoka muri 2010 na kangahe na gatatu na gatatu yenda niko yabikoraga kirenge na gatanu na gatanu nabwo yagiye ibuye oya kariya kasa nago yasohotse n'icyo amahoro na gatanu na gatandatu wamugani yarasohotse nako yarasohotse kina nane kasa yarasohotse wamune banye miki banye miki pe nabwo nico je nabwo ashize imyaka 8 ni cyane nabwo yagiye muri Congo Brazzaville yabanje yego yabanje muri Cameroon ngira ngo ashize igihe kinini baba byabari ikibazo barabyibagiwe yes yes nako wabarenganya Nero kwara uranda tavuze ko tabarenganya niyo mpamvu nabo barimo bati nako twirenganya. None ndasi kose rya mbere banje gukora ariko mbikubwira noneho. Sibyo? Iyi police yavaje mu Rwanda igi bugande muri match amicale itamenyeshe federation y'abagande. Fufu. Bagiye gukina match amicale fubira ngo ati mwege se muri abahe. Bigenze bite? Irupapuro dusaba ko muzaza gukina hano ruvuye. Ubu numenyereza federation yindi. Ko muje muje. Police wayumvise byanze tukavuga ko nayo korodo. Nyine kuyamubwira amakosa yakoze. Ati muje mu biki? Iyi police. Police isubira kwa kamarade namwe ati twagiye bugande tutakumenyereza. Twagiye tutabizi. Tabara. Kamarade arandika rwose abyuka ijoro agenda arabandikira ibaruwa. Babinyitse ko bagiye bugande barasaba. Barabyemera. None yonje kujya kubunyisha kujya gukora booking y'amatike y'indege niba ari giye tinze niba byagenze bite bahita bavuga ati bakinyi baragenda mu giciro bibiri bamwe baragenda ku wa mbere abandi bazagenda ku wa kabiri ariko ni kare ariko bazakina ku wa kangahe ku gatanu n'ubundi nanjye nabo bazaga muri huti shobora kimwe agiye mwese rusange he nkajya ku wa gatatu sibyo mukagiraho ku wa kane urumva mugakira ku gatanu bashaka kumenyera ikirere mutangaza gereka ikipe ifite amafaranga igenda itegura hakiri amafaranga sigenda ikipe ifite amafaranga igenda igenda mu bice ikipe rero yagiye agenda mu bice pengeri abambere baraguruka kuwa mbere ninjoro abandi kuwa kabiri ninjoro ndese Dar es Salaam urajyayo
jadari sana mtu na shaka hicho karibu kunyang ngo nitakoza bavuze bya police kandi ni mukuvuga wambaje bya ibyo ya Algeria urajyana na izasoka ariko kano ko kafatira na wenda byarinze na yambaje bya Algeria ku makipe za soka na makipe za police izasoka wambaje bya Algeria apere football club kuko bazutuzaherekeze Dar es Salaam byari birangiye oya nyine no tuzizo apere za haguruka ryariyo apere za agenda kwa kane kwa kane kwizakina kwa gatandatu uri inagaze ngiye wese urabwira kazi banyishuri Sio mwe basi wanje. Aperi yakwishyurise. Nzagenda yikorera. Bego tuzogeza premier league. Ndi mbona sara abanyamakuru ngimanukana. Tuzogeza. Uyeza umva bishyurise. Bego tuzogeza premier league ntabwo tuzogeza bya bwa mu yobozi abanyura bura kujya kunsabira kamisi. Ubona ko nuko kunsabira kamisi. Wansabira kamisi wa mwana. Namwe hari wo kogeza bya chapu. Wenda zajya gukavaringa gusa ifatire. Somo gara za covering. Wansabira kamisi ukujya kunigira. Yes. Ubwo rero police nyine nuko izagenda mu giciro byayo bimeze nk'iby'ubudehe nakundi kagerali ya nyine ariko nyine nibitegerejwe nyine ko zagenda tureba uko zagenda yitwara amakuru yayo kuri munsi ku munsi zakena ku gatano n'ikipe ya Constantine ikaba yitegereje nyine umukino ugomba kuba kuri uyu wa gatano ibindi birambuye n'uburyo zagenda igenda n'abakiba zagenda mu giciro tuzere tubigarukaho ngibyo ibya Police Football Club Apple Football Club ubwo nyine ko bavugaga ntagura biringaniza neza se Yaba yatwagihorere byapfuye twabivuye byamukamwe binyarizima ariko se Oya gihorere gihorere none samakuru yose menshi bwo za Lyon Sport za cyuvuza Ubwo aperi nayo ni kwa gatano nkuko unakwizagenda kwa karine kwa rutubwiye ehubwo ikine kwa gatandatu